ngiye kubaha ikaze inshuti za Justin TV Show, mbaha ikaze aho muri hose, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, bangaragariza ko mukurikirana ibiganiro byanjye, ndetse ko mushimishwa n'inama tugenda dutanga mu biganiro bitandukanye. Ndabasuhuje, mbaha ikaze rero, mumeze mute? Bamwe nimwiriwe, mwaramutse, muraho, byose turabasuhuje. N'ubundi ni Justine, mukomeje kuganira kuri icyano ye n'ubundi Justin TV Show cyangwa se Justine TV Show. Rero uyu munsi nifuje ko tuganira, tugiye kuganira ikiganiro gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo kugumana amahoro no mu gihe waba uca mu bikugoye, kugumana amahoro no mu gihe waba uca mu bikugerageza. Ni amagambo akomeye, ni amagambo atoroshye. Kuyavuga birashoboka, biroroshye, ariko se ese ibi bintu birashoboka? Ibi bintu bibaho, kuba waca mu bintu bikomeye, mu bikugerageza, mu bikubabaza umutima, ariko ukagumana amahoro. Nibyo rero tugiye kuganiraho. Mboneho n'umwanya wo gukomeza kwihanganisha n'ubundi abantu bari guca mu bihe bibakomereye. Hari abari kubura ababo, hari abari kubura ibyabo, hari abari guca mu bihe bikuye bikomereye umutima, badafite umutabazi, badafite umurengezi. Ariko mu by'ukuri muri iyi si birashoboka ko nta wagutabara, ariko kandi mu ijuru hari Imana. Hari Imana yumva, hari Imana ireba, hari Imana yitegereza. By'umwihariko abantu bamaze igihe baca mu biza, bahuye n'ibiza, uzi kuryama ukabyuka ugasanga umuryango wa wose wazimye, uzi kuryama ukabyuka ibintu byawe byose byazimye, nta kintu na kimwe gifite. Birababaza, bibabaza umutima, bikomeretsa umutima, ndetse rimwe na rimwe umuntu akaba yabura ibyiringiro, umuntu akaba yatakaza ibyiringiro. Wenda se abo baca mu bahuye n'ibiza gusa, n'ubuzima bwa buri munsi. Hari abari guhura n'uburwayi bukomeye, hari abari guhura n'ubukene butaboroheye, hari abari kubura uko barira abana, hari abarwaye, hari abari mu nzu z'imbohe. Ni ibintu byinshi cyane. Nawe urebe icyo waba ucamo cyose. Niyo nsanganyamatsiko nyine nakuzaniye, kugumana amahoro. Ibyo uri gucamo byose, ndagira ngo nkubwire ko bishoboka ko wagumana amahoro yawe, wagumana amahoro yo mu mutima nubwo bitoroshye. Mbere yuko nkubwira kugumana amahoro yo mu mutima, ndagira nkubwire ngo icyo ucamo cyose biragusaba guhitamo. Biragusaba guhitamo kudaheranwa n'agahinda, biragusaba guhitamo kubisohokamo, ukishyiramo imbaraga, ukiminjiramo agafu kugira ngo ukomeze ubuzima. Rero ntuheranwe n'agahinda, ntuheranwe n'umubabaro. Ahangaha ndagira ngo mbwire abamama cyangwa se abapapa, nkunze kumva bambwira tuganira mu biganiro bitandukanye bitari hano kuri cyano, ahubwo ku ruhande umuntu akambaza ati, Justine, ni izihe mbaraga ziguhesha gukomeza ubuzima? Ni izihe mbaraga ziguha guseka? Ni izihe mbaraga ziguha kunezerwa? Ko twe byatunaniye kuba umuntu yarapfushije umugabo, kuba umuntu yarapfushije umugore. Mu by'ukuri umuntu akavuga ati, igihe byarananiye kwiyakira, byarananiye gukira iki gikomere. Ntabwo byoroshye, ariko kandi birashoboka. Ndagira nkubwire ko gukira ari amahitamo. Iyo wiyemeje, iyo wahisemo ukavuga uti oya, reka mpaguruke, nubwo mbabaye ariko reka nishake imbaraga, hamwe no gusenga Imana birashoboka. Hari umuntu wabonye ntegura igiterane cy'abubatse, yapfushije umugabo, arampamagara ambwira ati, Justine, ibi bintu bishobora ute? Ni gute giye ko byanze? Sinjya njya mu bandi, byarananiye kwiyakira. Mu by'ukuri ntibimworoheye, ariko kandi ari kwiyica, ari kwihemukira. Biramusaba imbaraga z'umutima no gukomeza. Noneho iyo umuntu yakijijwe, biba byoroshye cyane kuba wakwegera Kristo Yesu akagukomeza. Undi nawe arambwira ati, mu by'ukuri igihe maze imyaka 8-7, ariko n'ubu byaranze, kwiyakira byarananiye. Ndagira nkubwire ngo ndakumva, birababaje, ariko gira amahitamo, kora amahitamo, uhitemo ikintu cyo kuvuga ngo ntabwo giheranwa n'agahinda ukundi. Rero reka twinjire mu nsanganyamatsiko yacu, kugumana ya mahoro n'ubundi muri ibyo byose urimo uracamo. Hari ababyeyi bari guca mu kibazo gikomeye cy'abana,
baje mu biyobyabwenge baje mu mico mibi mbye kugira ati ntacyo ntakoreye umwana wanjye nta na kimwe ntamukoreye ariko ari kumbabaza ku rugero yagiye yadukanye ingeso mbi ntazi aho yazikuye mama papa komera ihangane ariko kandi ntagira ikikubuza amahoro yawe andagira mbabwire ngo kuba umuntu ari umukristo ntago bikuraho kuba yageragezwa kuba ari umukristo ntibivuze kutaca mu bigeragezo bikomeye ndetse bibabaza umutima hano turifashisha urugero rwa Yobu turamuzi muri Bibiliya yari umukiranutsi ndetse Imana ngo imwirata cyane bukeye ngo Imana iza kugirana ikiganiro na Satani ngo Imana ibaze Satani ati se atuvuye he Satani undi aramusubiza ngo mvuye mu isi no kuyizereramo ndambwiye aramubaza ati se witegereje umugaragu wanjye Yobu amubwira ati namwitegereje bagiranye ikiganiro kirekire Satani amubwira ati se ubundi yabuzwa n'iki kugukunda kugushima n'ibyo wamuhaye n'ibyo wamukoreye yaratunganiwe afite amashyo afite inama afite indogobe afite abana amerewe neza Imana iramwitegereza iramureba iramubwira ati icyakubwira ntabwo ibyo byanditswe ariko niko ntekereza ni nkawe yakamubwiye ati iyo ko ntabwo dupfana umutungo yobu ntabwo dupfana abana yobu ntabwo dupfana ibintu bifatika yobu yaranyiringiye ndetse nzi neza ko mu bantu bari mu isi yo batanyihakana Satani aramubwira ati ngaho mpa uburenganzira nkore kuri biriya byose rero ko atakwihakana Imana impa uburenganzira abikoraho ariko Yobu ntigeze yihakana Imana rero ishuro nyinshi hari igihe umuntu ahura n'ibigeragezo bikomeye abantu bakagucira urubanza bati buriya yagiye hari ibitambo yatambye by'ikuzimu bati buriya hari ibyo atubahirije ariko muri isi dufashe igihe mu ntambara muri iyi si dufashe igihe mu ntambara hari n'ababa bibaza ngo umuntu ni umunyabyaha ntasenga ngo biriya byose bimugezeho kubera ko ari umunyabyaha nayo ubu byamubayeho Yobu inshuti ze zaraje baramubwira bati ariko rero Yobu byawe byose ushobora kuba warakiraniwe kuko ibi bintu biri kukubaho bigaragaza ko uri umunyabyaha ariko Yobu barabasubiza ati ntabwo ibyo byose ibyo byamushinja ntabyo nakoze ntabyo ni Imana yanjye iranzi nkomeje rero inzira zanjye ndazikomeje nkomeje kubaho Uwiteka tukiraho rero ndagira ngo mbabwire ngo kuba umuntu ari umukristo ntibikuyeho kuba yahura n'ibigeragezo ntibikuyeho kuba yapfusha ntibikuyeho kuba yarwaza ntibikuyeho kuba yafungwa ntibikujeho kuba ibibazo byose mu isi umuntu abicamo ariko Yesu yabwiye abigishwa be muri Yohana ibice byaho reka tuwasome ni Yohana ibice 12 umurongo wa 27 Yesu ubwo yababwiraga ngo mbasigiye amahoro yanjye ngo amahoro yanjye ndayabahaye icyakora simbaha nk'uko abisi batanga ahubwo imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye nicyo kintu Yesu yadusigiye amahoro ntabwo yarayobewe isi adusizemo ntabwo yarayobewe imiraba dusizemo ntabwo yarayobewe ko adusize ahantu habi ndetse ijambo ry'Imana yatubwira ngo yewe wasiwe ugushije ishyano k'umwanzi yakumanukiye muri ibyo byose ariko Yesu abwira abigishwa ati mbasigiye amahoro yabasigiye amahoro mu ntambara zikomeye mu karengane bari bagiye guhura nako mu gutotezwa n'ibindi byinshi ariko arabwira ati mbasigiye amahoro yanjye rero aya mahoro ya Kristo ntagira akagero ni amahoro atuma useka atuma unezerwa mu gihe abandi babona ko utakagombye guseka utakagombye kunezerwa utakagombye kubyina utakagombye umuntu wese akakureba akakugirira impuhwe yo dore disi yunguye ariko ndakubwira ngo kugumana amahoro yo mu mutima birashoboka ikindi gihe nabwo Yesu ngo ari kumwe n'abigishwa be nyuma ni muri Matayo 18:23 ngo yicira mu bwato abigishwa be bajyana nawe ngo umuyaga uba mwinshi mu nyanja ubwato bwabo burengerwa n'umuraba wisuka umuraba wisuka muri bwo ariko we yarasinziriye ibaze ngo bari mu bwato bagenda ngo umuraba uraza wisuka mu bwato Yesu ngo yisinziriye mu by'ukuri
ntabwo tu nzi ngo byari bimeze gute ariko ngo Yesu yarasinziriye mu muraba Yesu yarasinziriye abigishwa barasakuza bavuze induru barataka bati ntubyitayeho ntubona ko dupfuye ntubona ko turengewe Yesu arabareba arabyuka cyaho umuyaga bivuze ngo muri uyu muraba Yesu yarawumvaga kuko yari ari kumwe nabo nubwo batubwira ngo yarasinziriye ni handi umuntu asinzira mu bibazo mu bigeragezo mu ntambara mu gihe umuntu akureba akavuga ati uyu muntu ni gutabona ibitotsi asinzira ate n'ibibazo byose yikoreye ariko ugasinzira kuko umwami w'amahoro ari muri wowe kuko umwami utanga amahoro muri kumwe haleluya rero ahangaha ndagira ngo nibutse abantu mu byukuri hari igihe abantu babona tuvuga umuntu uri hari akambona akavuga ati ariko se ivugire wowe wagezeyo ivugire wowe nta bibazo waciyemo ariko umvise ubuhamya bwanjye nibwo wakumva ko bishoboka ku muntu ashobora guca mu bibazo mu ntambara mu bigeragezo kandi akagumana amahoro ku cyumweru cyatambutse muri korali ndirimbamo twaririmbye indirimbo ifite amagambo meza cyane ivuga ngo amagambo akomeye cyane umuntu uyatekereje wakumva yoroshye ariko arakomeye ibyo byose ni inzira b'Isiraeli baciyemo natwe uyu munsi tuyicamo agahinda umubabaro imvune zo mu mitima nta byiringiro by'ejo hazaza dufite ibyo byose biragenda bikatumaraho amahoro bikadukuraho amahoro ariko ntabwo tugomba gutakaza aya mahoro haleluya ndagira ngo rero kubwiyo ndirimbo twaririmbye ikindi gitero ntacyo muraza kukibona muri iyi video aho nashimaga Imana avuga ngo hari igihe abantu babona tuvuga ibintu bakumva ni indirimbo gusa ukumva ni indirimbo kumva ni ibintu birangiriye ariko turabahamye bo guhamiriza ko Imana itanga amahoro no mu gihe cy'ibigeragezo bitandukanye navugagamo nashimye Imana avuga uburyo nakuze ndi mfubyi papa yapfuye mfite imyaka 12 mama mfite 16 mu buzima bw'upfubyi butoroshye rwari urugendo rurerure Imana hongahira handindira iramfasha iranyambutsa igenda inkorera ibitangaza bikomeye cyane impa kumenya Kristo impa guhura na Kristo Kristo ambera ubwugamo ambera ubuhungiro ambera inshuti ambera umujyanama n'uyu munsi wa none rero hari igihe umuntu yabivuga ukumva upfubyi ni ikintu cyoroshye ntago cyoroshye kubura ababyeyi bawe wari umwana wa bucura bakunda uricirahani kubite ukabona isegonda imwe ibintu birahindutse ntago biba ari urugendo rworoshye ariko Imana aho hose ikagenda yiyereka umuntu igaragariza umuntu nongera kuvugamo ibyo byararangiye maze gushaka wenda aho ngaho nsubira inyuma gatoya mu rugo pfubyi naje kwiga ngira umugisha mbona sponsor abantu banishyurira amashuri intara ya Rene Palatinas nzi niba hari abantu bayizi niyo yanishyuriye secondaire yose ndayirangiza mu bintu by'ibitangaza ntigeze ntekereza rero Imana ibaho umugisha aho bari rero maze ku byose ndiga kaminuza
ndasoza ndashaka imana ivu rugo rwiza intumugabo mwiza nari narayisabye numvaga kubiyemo ibintu byose by'ubuzima numvaga tujye gufatanya urugendo rwose mu munezero mu byishimo numvaga imana igiye kutwagura kandi kuko yaratwaguye urubyaro umwana wa kabiri twise umwana wa kabiri ku mezi arindwi bambwira ko ngo afite ikibazo mu nda afite ikibazo mu mutwe yarakiri mu nda urwo rugendo ntabwo rwari runyoroheye mu by'ukuri kumva ngo umwana afite hidrosefali ni uburyo bwo kubyimba umutwe kugira amazi mu mutwe numvise mbabaye umutima wanjye urababara numva ndahungabanye umwana aravuka umwana amaze kuvuka iby'umutwe noneho bikibaye ikibazo gikomeye agira ikibazo cyo kutituma amara iminsi igera muri itatu yavutse atituma bamutera imiti byo kwituma bivaho arituma tumara igihe mu bitaro mu burwayi ndwaje umwana numvaga nari nishimye nari nezerewe ko ngiye gukurikiza umwana w'umuhungu n'umuntu wese byamunezeza ariko uwo mwana ntiyabashije kubaho rwari urugendo rutoroshye kumuvuza umuntu wese yamureba atari ko uzashaka uyu muganga ukagenda ndibuka umunsi umwe nagiye za Bugesera aho bita ngeruka bandangiye umuganga ngeze yatireka da ibi ntabwo mbivura bandangira undi ku Gisenyi naho ngezeyo naho biranga bandangira undi iruri ni umuganga w'umudage wavuraga abana bafite icyo kibazo tukajyayo nkajyayo nkabayo baza kumubaga mu mutwe ibyo kumubaga bivaho agira ikibazo cy'amara baza kumuca umwenge hano kunda akaba ariho yitumira murumva mu by'ukuri ibyo byose rwari urugendo rutoroshye ariko ndagira nkubwira ngo muri urwo rugendo ntabwo nigeze nkoza imana isoni ntabwo nigeze nitotombera imana nituka nigira gute kuko nzi ko n'umugisha kubona abantu ariko kandi batanahari ubuzima burakomeza ntabwo imana dupfana ibifatika gusa ahubwo ubugingo bw'iteka yaduhaye muri Kristo Yesu ibyo biza kuvaho rero umwana atangiye gukomera mbona hari ibyiringiro byo gukira umwana agira gutya aba arapfuye ndababara nyine ariko Mwuka Wera akajyanganiriza akambwira ati komera humuranza gushumbusha uyu mwana birashoboka ko yari kuzakubera umutwaro mu gihe kiri imbere atagenda aryamye ahantu hamwe aguma ahantu hamwe Mwuka Wera aranyomora agenda anganiriza numva nyine ubuzima burakomeje ibyo rero byaje kurangira numva nyine umwana aragiye ariko undi imfura ndacyamufite umugabo aracyahari nyuma cyakora Imana yaje ku undi mwana w'umukobwa ubuzima burakomeza nyuma yaho rero nibwo Satani yabonye amahoro yo mu mutima ndi kubahamiriza aravuga ati uyu muntu reka noneho mwereke ikindi cyarurangiza aho umugabo wanjye yaje kwitaba Imana numvise mu by'ukuri impungabanye muri jye nibaza ibintu byinshi ndavuga Mana wari umpojeje amarira nari mbonye umuntu duhuje nari mbonye umuntu uza akajya mu cyuho numvaga mbese hari vide mfite ngira umugisha rero mbona uwo mugabo none nawe aragiye umutima wanjye urababara ntabwo byabura ariko kandi nibyo natangiye mvuga ngo gukira ni amahitamo ni urugendo ariko ni amahitamo Imana rero yakomeje kumba hafi igenda iganiriza umutima wanjye rimwe na rimwe tuvuga dushima Imana ibintu byabaye inshuro nyinshi ugasanga umuntu arashima Imana ku byatambutse ariko ntitugaragaze ntidushima Imana muri cya gihe iyo process urwo rugendo turimo turacamo ibyo turi gucamo na ibyo turi guhura nabyo ugasanga ibi bintu ntabwo turi kubivuga ahubwo turategereza igihe bizarangirira bikagera ku musozo kugira ngo tubone gushima Imana ariko naje kukubwira ngo no muri iyo process no muri urwo rugendo rw'ibyo uri gucamo harimo amashimwe menshi ndababwiza ukuri umugabo yapfuye nta kazi afite ngerageza gukora ibintu byose bishoboka ngo mpaguruke nkore ndabyibuka
kubabizi nacuruzaga amarange bakambaza batari ko ni gute uvuye mu rugo ni gute uje gucuruza nkavuga se ko nta wundi siganya ko nta wundi ndebe imbere n'inyuma ndaheranwa n'agahinda ngo bigende gute abana bakeneye kubaho nkeneye kubaho nkeneye gutera imbere n'ibindi ya ariko nabyo biza kugera hagati biranga nshakisha akazi ndabyibuka nashakishije akazi ahantu baranselectiona rwose baza no kuduhamagara ku munota wa nyuma dusoje rwose tugiye gutaha bamaze kuduha n'amabwiriza barambwira bati rero wowe proje yawe yaje mu kibazo ntabwo iraprove mfite ibibazo se byagenze bite bari badufatanyije turi babiri tugomba gukora ako kazi biranga ni nge biranga cyakora we yongeye kwa applyinga barakamuha njyewe nongeye kwa applyinga barakanyima gerageza gukora utundi tuntu ku ruhande ibintu byose bikagenda byanga bikagenda byanga ndabyibuka umunsi umwe nkiraho mu marangi hari uruganda rwambwiye turashaka kuguha ibintu byose bishoboka ucuruze utwishyure nabyo biranga bigenda byanga byanga ariko muri urwo rugero rya nkubwire ngo nagiye mbona ukuboko kw'Imana n'uyu munsi ndacyabona ukuboko kw'Imana kandi bigeraho mbona noneho byose zira zose ziri gufunga ariko nkakomeza mbwira Imana haracyari byiringiro ndacyakwiringiye ndacyakwizeye nzi gushobora byose nyuma nari mfite akandi kazi kari ku ruhande mu by'ukuri nari naragatangiye muri 2016 n'akazi ko kujya kuvuga ubutumwa mu magereza n'ibintu bitari bigoye nagakoraga rimwe mu cyumweru rero nabwo baza kuvuga bati birahagaze nta tugiye gushaka abandi bakozi bashyashya bujuje ibisabwa bize kuko aho batwakoranaga benshi bari abapasiteri cyangwa se abakozi b'Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi bati bamwe ntibujuje ibisabwa ariko abashaka bakongera bakaprayinga nabyo ndongera ndabigerageza ndaprayinga byose mbyujuje bashakaga kaminuza nari nifite by'akarusho nari nifite masters ariko nabyo biranga ako kazi rero numvaga ariko nishingikirijeho kuko habaga harimo ibintu byinshi inyungu nyinshi nabyo bigira gutya birahagarara ndavuga Mana rero ntabwo nzi icyo ushaka ko nkora nta nubwo nzi impamvu y'ibi byose ndi kugerageza bikanga muri ibyo byose kugeza uyu munsi ni ukuri mbone neza y'Imana kandi y'amahoro yo mu mutima ndayafite ndetse wa munezero ndawufite kuko nzi ko Imana ari provider igenda providinga mu nzira zitandukanye kandi muri uko guprovidinga mu gucizira mu buryo butandukanye nayirahiye ko ntazatucisha izina ryayo ntabwo nzasuzuguza izina ry'Imana ntabwo Imana yanjye zigira yicuza kuvuga ngo Justine umukobwa wanjye naguhaye agakiza waramenye none uransuzuguje rero ni indahiro nagiranye n'Imana ndabibwira nti wa Mana ibi byose nubwo bimeze gutya nzi gushobora byose ntabwo nzigera niyandurisha ibyo kurya by'ibwami nk'uko Daniel na bagenzi be banze kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami ndacyategereje Imana rero aka kara kanyuze mbabwira ngo inshuro nyinshi tuvuga ibyarangiye umuntu yakubona akabona wagezeyo noneho ntago muzi igikundiro cy'Imana na favor y'Imana Imana ikagushyiraho favor umuntu wese ukubonye akabona ubwiza bw'Imana akavuga ati icyama nkamera nk'uriya mudamu byahehese iyo witekereje wowe ukumva nta kintu uriho nta na kimwe ariko Imana ikaguha ubwiza ikaguha igikundiro ikaguha uburanga umuntu wese yakubona akavuga ati wow uyu muntu yagezeyo rero muri ibyo byose nibyo ndikubwira ndikuvugana n'umuntu wese uri guca mu bintu bikomeye ibyo waca mu byose turize uwiteka umutegereze ijambo ry'Imana yatubwira ngo byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza iyo uzi ko wowe wakoze uruhare rwawe ugakora uruhare rwawe ugakora ibyo ugomba gukora ibindi birekera Imana ntiwicare ngo uvuge ngo apfungo byose irabizi nibyo ariko se wateye intambwe niba kandi uri gutera intambwe bikanga tegereza hari icyo Imana kizizagukorera rero byo nari mbabwiye Imana igenda icinzira aho zitari mu by'ukuri ntabwo ubuzima buba bworoshye ntabwo bworoshye na gato hanze ntabwo byoroshye nyuma yaho rero
ngenda mpura n'ibibazo bitandukanye bikomeye bikomereye umutima ariko nkakomeza kuvuga ngo uko bizagenda kose ndacyakwiringiye yobu ni wavuze ngo naho yanyica naho napfa napfa ntiyiringiye aha ndagira ngo nkubwire ngo muri urugendo rwo kugeragezwa rwo guca mu bintu bikomeye nkirimo ariko kandi sinatakaje amahoro yanjye sinatakaje umunezero wanjye ntabwo nigeze nanga abantu ntabwo nigeze mva ku bantu hari wambwiye ati giye rwose birananira no kujya mu bantu no kuvuga no kugira gute ariko ni amahitamo nakubwiye ugomba gukora rero muri urwo rugendo ndagira nkubwire ngo mu byo ndi gucamo uyu munsi wa none bishobora kukubera ubuhamya bukomeye ukava muri ako gatebo wishyizemo ukava aho hantu Satani yagiye akagupfurika akagushyira ahantu akagutwikira ugasohoka ukiyambura uwo mwambaro w'ubwigunge w'ubwihebe wo kutakira ibyakubayeho ugomba kwakira ibyakubayeho kugira ngo ubashe gukira basha ugomba kumenya ngo iki kintu cyarabaye niba cyarabaye mbigeze ne nkore iki kugira ngo ngisohokemo ndagira ngo nkubwire ngo muri byose dufite amashimwe nta kintu na kimwe waba nta kintu na kimwe cyakubuza gushima Imana urugero niba nubwo ibyo byose ndi kubicamo ariko byibuze Imana yasigarije byibuze abo bana yasigarije abavandimwe yasigarije inshuti ibintu bitandukanye umuntu wese yirebye nawe wirebye mu byo uri kwitotombera Imana mu byo uri kutukira Imana mu byo mu biri gutuma utizera Imana reba kubikuzengura ese nta shimwe rihari ntacyo gushima Imana gihari kirahari rero Satani ntaguheza muri ako gatebo ngo gupfundike yagupfundikiriremo ucece kutuzo yahaguruka ni igihe cyawe cyo kurabagirana ni igihe cyawe cyo gusohoka cyo kwiyambura umwambaro w'umubabaro w'agahinda wo kubura ibyiringiro ya rero muri ibyo ndi kubabwira ngenda mpura nabyo camo nyuma yaho urumva nk'umuntu w'umugabo wari ufite iterambere ry'urugo rwe birumvikana hari amabanki bakoranaga nayo yakoranaga nayo uyu munsi wa none kuba banki iza ikambwira iti tugiye kugutereza cyamunara mu by'ukuri ni message ikomeye cyane iremereye umutima kavugutse mana ko nagerageje gusaka akazi byibuze ni banki nge ngerageza kwishyura bikaba byanze revenue kazi iti natwe nuko bese ugasanga ibibazo umuntu ari gucamo ni ibibazo biremereye cyane ariko hamwe no kubicamo no kuri haracyari byiringiro ndagira ngo nkubwire ngo wowe ushobora kuba uri no mu nzu yawe wowe ushobora kuba nta na cyamunara bagiye kugutereza ari ugasanga wikuyeho amahoro ugasanga nta kindi kibazo mu by'ukuri cy'ubuzima ufite ariko ugasanga urimo urabura amahoro yawe njye nkubwire giye uri kukubwira uyu munsi wa none banke n'ibinyandikira ikambwira ati mu minsi mike tuguha iminsi mike cyane kugira ngo tugutereze cyamunara kugira ngo dutware biriya byose kugira ngo ariko nkaba mpagaze hano nkaba ndi kukubwira wowe uri guca muri ibyo ngo komere umutima ukanga kumva ukikuraho amahoro yawe yo mu mutima nuko uri kwihemukira ya rero ushobora kumva ngo ni ibintu byoroshye ariko ntago byoroshye guterezwa cyamunara ntago byoroshye ureba uzerekeza ugashobirwa ureba uzacaka kuyobera ariko kandi tuzi ko mu ijuru hari Imana ya rero ni muri ubwo buryo nifuje ko tuganira kuri ibi bintu kugira ngo nkubwire ngo ibyucamo byose bifite iherezo nanjye uri kukubwira gutya nzi yuko ni ikibazo kigiye bizagira iherezo iyo cyamunara izagira iherezo birashoboka ko Imana yanshoboza nkabona uburyo bwo kwishyura ariko kandi nubwo butaboneka ndacyafite ya mahoro yo mu mutima icy'ingenzi nuko ngifite igishoro cy'ubuzima dufite n'ubu buzima dufite kuba uri muzima kuba ufite imbaraga kuba ushobora gukora kuba ushobora kwiteza imbere birashoboka ariko kandi mu gihe bidashobotse mu gihe ubona bidashoboka wikuraho amahoro yo mu mutima ya rero ndagukomeza nkwifuriza gukomera ku munsi mubi ariko nkubwira ngo ntutakaze amahoro yawe yo mu mutima ntutakaze ibyiringiro wenda ushobora kumbona ukavuga uti uyu mama arabeshya ariko ntabwo nkubeshya aho uri hose ibipapuro byabyo ndabifite inzandiko ndazifite n'amatariki n'iki byose byo kuba ibi byose byakorwa ariko kandi birashoboka ko
ushobora kuba ari w'Imana yanyuzamo birashoboka ko ari w'Imana yacamo kugira ngo ugire icyo ukora kugira ngo iyo cyamuntu ari burizwemo iyo reveni burizwemo birashoboka rero amarembo aruguruye imiryango irakinguye ku muntu wese wumva ya ntera inkunga kugira ngo ibyo byose birangire kuri cyano yanjye nimero yanjye iriho irazwi nta kibazo icyo ari cyo cyose Imana ibaho umugisha Imana iduhane umugisha reka nsome ijambo rimwe soza riri muri Petero wa mbere ibice 4 umurongo wa 19 ngo nuko rero abababazwa nk'uko Imana ibishaka nibabitse uwo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwabo bagumye bakore neza amen reka tubitse umuremyi wacu ubugingo bwacu kandi dukomeze dukore neza Imana ibahe umugisha.